yasashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje amen hanyuma abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nange ndabasuhuje mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu amen Imana bahemegisha amen tujye kuganira ku ijambo ry'Imana ijambo ni ijambo ryiza cyane ijambo ry'Imana ubundi ryose ni ryiza ariko tujye kuvuga ku magambo akomeye cyane uyu munsi nanone kuko tujye kuvuga ku ijambo rijyanye n'agakiza k'Imana abantu benshi abakristo benshi usanga basa nk'abahuzagurika kuri icyo kintu ugasanga abakristo benshi barabibaza niba bakijijwe cyangwa se niba badakijijwe ugasanga abakristo bamwe bahora bafite ubwoba ko badakijijwe yenda abandi bakibwira ko badakijijwe yenda kandi badakijijwe ariko tugiye kureba icyo ijambo ry'Imana rivuga ku gakiza k'Imana. Umukozi w'Imana umwe Yohana niwe yageze aravuga ati ibintu reka ngire icyo mbivugaho uburyo busobanutse bityo havaho igihirahiro mu bana b'Imana cyangwa se mu bakijijwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana rigiye kudufasha kumva neza kugira ngo usobanukirwe neza niba kuko ukijijwe kandi ibyo bintu nubimenya gutyo bigufashe mu rugendo kuko ni intwari ikomeye kumenya ko ukijijwe ni intwari ikomeye mu rugendo ufite rujya mu ijuru kuko iyo ujegajega aho hantu Satani nawe afite ukuntu yakwitwaza ko uri guhuzagurika mu byo wemeye akaba yagushyira mu ntege nkeya cyangwa se akaba yagukoresha n'ibyaha bitewe n'uko wumva ko mu by'ukuri udahamanya n'umutima wawe ko ibyo winjiyemo ari byo koko reka nsaba umukozi w'Imana atambuke aze asome ahantu tugiye kuvugaho muri aka kanya ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma muri Yohana wa mbere igice cya gatanu murongo umwe wa cumi n'itatu reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Urakoze cyane rwose aya magambo niyo tugiye kuvugaho muri aka kanya ni amagambo akomeye cyane kuko nagiye nganira n'abakristo bamwe hirya no hino ugasanga iyi ngingo batayumva kimwe ugasanga ndetse bamwe bahafite ikibazo gikomeye hari ahantu hamwe nigeze kumva babivuga ngo bari bafite amasengesho kandi ni korari ikomeye ni mwe mu makorari akomeye tuzi ngo birirwa basenga Imana bavuga ngo Mana ngo ongera utwandike mu gitabo cy'ubugingo bose kandi ariryo sengesho bafite ngo Mana ongera utwandike mu gitabo cy'ubugingo ubundi iryo ni isengesho ryiza ni ryiza rwose ariko rifite abo rigenewe ntabwo Imana yacu yandika mu gitabo cy'ubugingo umuntu inshuro ebyiri ahubwo umuntu yandikwa inshuro imwe gusa iyo umuntu yizeye umwami Yesu yandika mu gitabo cy'ubugingo kandi Imana yacu ntabwo ari Imana isiba umuntu yanditse ntabwo Imana yacu imeze nk'umupolisi ngo ihore yiteguye gusiba umuntu yanditse ahubwo iyo umuntu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo aba yagezemo aba ameze nk'umwana uvutse kandi nk'uko mubizi umwana wawe yavutse aba ari umwana wawe nyine agenda mu irangamuntu yawe cyangwa se yandikwa mu bitabo bigenewe nk'umwana wawe yewe uwo mwana yakuze nubwo yakora ni n'amahano reka byita amahano ni ibyago ubugize nyine ariko ntabwo bimuvanaho kuba ari umwana wawe niba ari umwana wawe wiba imyaka y'abandi bahinze akajya kwiba bakanamufata yenda bakanamukubita birababaje ko ni umwana wawe
ntabwo ibyo yakoze bibi bimwaka kuba ari umwana wawe kuko n'umwana wawe ni ntabwo n'umwana wawe wakunaniye ariko n'umwana wawe uyu munsi tujye kuvuga ku magambo akomeye cyane aya magambo uyavuzeho byafatwa umwanya munini ariko ngiye kuyavuga mu buryo bwihuse Yohana amaze kubona ko ari ikibazo cy'uko ari abantu bashidikanya mu kugakiza kabo yafashe gahunda ikomeye yo kwandika mujye kwandika kwandika ni ikintu cyiza yanavuga ngo l'homme meurt mais les écrits restent nuba ngo umuntu arapfa ariko ibyo yanditse bigasigara bikagumaho Yohana aravuga ati ngiye noneho ibi bintu uko bibabwira n'umunwa ntabwo bihagije atahubwo reka byandike aravuga ati ibyo ndabibandikiye bwo Yohana uvuga ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo uhoraho ibyo ni ibiki ibyo ndabibana ibyo ngibyo nyine muhora mujya mwe mpaka ibyo byo gushidikanya ko mukijijwe ibyo byo kumva ko mwamwakiriye Yesu mu bugingo bwanyu mukamwakira nk'umwami n'umukiza ibyo byuko muri abakozi b'Imana ibyo ngibyo mujya mwe mpaka za buri gihe kandi mwarakijijwe ndabibandikiye noneho rero ufashe umwanya wo kwandika Fati mwanya wo kwandika ndagira ngo ibyo mbibandikire bibeje mu nyandiko mu bisome ko nabyanditse giye Yohana kandi mbwirijwe n'Imana n'umwuka w'Imana ndayibandikiye ngo mumenye mu mitima yanyu mu bwenge bwanyu muri mind ibyo bintu byisettingemo mumenye bibajemo bibemprenye muri mwe mubimenye ntibizabavemo ukundi mubimenye ntimuzongeye kujya impaka ukundi mubimenye ntimuzongeye gushidikanya kugikiza kanyu ukundi mubimenye mumenye yuko Yesu yapfuye kugira ngo avaneho ibyaha byanyu kuko mwamwemeye mubimenye mumenye ko ijambo ry'Imana icyo bivugaho ari ukuri kutakwiye gushidikanywaho mubimenye mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho amen mumenye ko mufite ubugingo buhoraho mubimenye ko mubufite he kubaho igihe mwumva mushidikanya ko mufite ubugingo buhoraho kandi mwarizeye izina ry'umwana w'Imana mubimenye mu mitwe yanyu bijyemo mu mitima yanyu bijyemo mu misokoro yanyu bijyemo he kuzongera kumvikana amajwi abavangira ngo mwongere kwiruka musenga musaba agakiza kandi mugafite ndeba dike ngo mubimenye ko mufite ubugingo uhoraho mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kwizera izina ry'umwana w'Imana ntawe bitaniye no kwizera uwo mwana w'Imana izina rya Yesu na Yesu ntiwabatandukanye kugira ngo mumenye yuko mwizeye izina ry'umwana w'Imana bityo mukaba mufite ubugingo uhoraho kuko mwamwizeye ibyo rero ni mubimenye bibajyemo mumenye ko ari ijambo ry'Imana ribivuga hari ikibazo abantu bagira kenshi cyo gushaka kwiyumva niba ukijijwe donc ushaka sentiment mbese gushaka kwiyumva agakiza k'Imana ntabwo ukiyumvamo byanze bikunze hari igihe ushaka kutakiyumvamo wumve bikurubumana muri wowe ariko ugafite bitewe ni n'urugendo ko rumeze aho ugeze urwane ntambara z'agakiza hari igihe ushobora kumva usa nk'ukamutse ariko ugakiza uba ugafite burya hari igihe ushobora kumva ukeneye gusenga kumva intege zawe nkeya ariko agafite agakiza burya uba ugafite ntabwo agakiza tugapimisha uko twiyumva ahubwo agakiza tugapimisha ijambo ry'Imana iki ijambo ry'Imana rivuga ko agakiza ni cyo kiduha kumenya ko dukijijwe ntabwo tumenya ko dukijijwe kubera ko turimo kwiyumva nk'uko dukijijwe ahubwo tumenya ko dukijijwe dushingiye ku ijambo ry'Imana icyo rivuga ku gakiza kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itaza umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka
Gidi jambo ry'Imana. Ukuziyumva bishobora guhindagurika uko wiyumva uyu munsi ndetse kuziyumva ejo. Hari umuntu ari mu bihe byiza no mu masengesho ukumva ko kubigurumana ibyo ibyo birumvika. Ariko ntabwo waba uri mu isoko arimo gucirikanya igitebo cy'ibishyimbo n'igitebo cy'ibijumba ko bigura n'iki ngo wiyumve nk'uko wiyumva uri mu masengesho y'iminsi itatu utanywa. Ntabwo uko wiyumva bihora ari kimwe. Uko wiyumva birahindagurika ariko ijambo ry'Imana ntabwo ntabwo rihinduka. Amena. Yohana ati ibyo rero ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kugira ngo mumenye. Ijambo mumenye niryo rihatse iri jambo rya Yohana niko navuga. Yohana yashaka ko bamenya kuko ushobora kuba ukijijwe ko ntumenye. Abakristo benshi barakijijwe ko ntibamenya ko bakijijwe. Bahora basenga basengera ibintu bahawe. Bahora basenga basengera agakiza kandi bagafite. Yohana aravuga ati mbandikiye kugira ngo mubimenye rero noneho musabe ibindi. Musabe ibindi ariko mwe gukomeza gusaba ibyo mwahawe. Amaraso ya Yesu aduhesha agakiza iyo tumwemeye umwami n'umukiza. Kandi umuntu akizwa inshuro imwe ntabwo umuntu akizwa inshuro zirenze imwe. Umuntu iyo amaze kwakira agakiza k'Imana aba abaye umwana w'Imana. Yohana yandikira aba ngaba yabakiye ngo ndayibandikiye ngo mubimenye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana. Abizeye izina ry'umwana w'Imana bahinduka n'abo bana b'Imana baba bavutse baba babyawe ubwa kabiri. Tugiye kuvuga noneho ku bijyanye no kubyarwa ubwa kabiri ho gatoya nihuse kuko biradufasha kumenya impamvu tugomba kubyarwa ubwa kabiri. Umuntu agikora icyaha hari muri Edeni Adamu na Eva ubwo nibo mvuga bahise bahinduka abanyabyaha kubera icyaha bakoze. N'abo bakomokaho bose twese twitwa abanyabyaha. Burya rero umuntu ntacyo yakora ngo yitwe umunyabyaha. Uvuka deje uri umunyabyaha. Burya n'umwana mutoya ntiwamwigisha gukora icyaha. Ntabwo umwana akeneye kwigishwa gukora icyaha. Avuka ari umunyabyaha nyine. Ntabwo akwiye kumwigisha umwana ngo uzajya ubeshya. Hari muzajya wiba akantu gutya. Umwana ni otomatike. Ko tuvukira muri kamere y'ibyaha. Ibyaha ntawe ukeneye kubitwigisha turi experi mu byaha. Ubwo umwana mutoya ntakeneye kwigishwa gukora icyaha barabyibwiriza. Tugiye kureba impamvu ariko maze kuvuge kuri Edeni gatoya. Buri wundi Satani ntajya amenya ibyo dutekereza. Satani ntabwo azi byose. Uzi byose umenya byose ni Imana gusa. Satani we amenya ibyo abashije kubona n'amaso ye cyangwa abashije kumva n'amatwi ye. Ariko ntashobora kumenya ibyo utekereza. Ntashobora gukora sondaje mu mutima wawe ngo amenye icyo uri gutekereza. Satani ntabwo abishobora. Ariko navuga burya muri Edeni yaragiye yibugikana Eva. Eva atari kumwe na Adamu bagabo bamenye ko mugomba kuba hamwe n'abadamu banyu. Burya Adamu yaza kuhaba simenya kubyara kugenda nk'uko byagenze. Burya kuba hafi y'umufasha wawe burya mujya murindana iyo muri kumwe umwe arinda undi. Umwe arinda undi mu buryo ubu n'ubu. Satani aracunga abonye ko batari kumwe arihuta vuba vuba ajya kwihugikana Eva kuko yabonaga ko Adamu adahari. Adamu yadahari nyine mu ngo zacu. Adamu yadahari muri famiye zacu. Urumva Satani ashobora kwiba umugono umwe muri bo. Noneho Satani aje ntabwo yabashije kumenya neza uko situasiyo imeze hariya muri Edeni n'ukuntu Imana igirana ibiganiro na Adamu. Ntabwo Satani yagiye abikurikira. Noneho avuga ati ibintu ndabihera hehe ko ushaka gushukura umugore ndamuhera hehe. Noneho Satani abaza Eva ngo harya Imana yababwiye ngo iki. Satani burya ajya atwinja kuko ntabwo amenya ibyo dutekereza. Ushatse wamuhisha. Yes. Satani mujye wumuhisha. Ntimugire mupfa kuvuga ibintu byanyu uko mwiboneye.
Satani atega amatwi kumva ibyo tuvuga akafata note ukuntu azaturwanya. Satani ashaka kureba akareba ibyo urimo agafata note ukuntu ashaka kubigenza. Ariko ya Satani yakureba akabona nta kumenya ibyo urimo bimubera ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu Satani yabwiye Eva ngo ariko ngo mwarya Imana ngo yababwiye ngo iki. None ikosa rero Eva yavuze yakoze Imana yaratubwiye tujye ku mbuto zose zo muri Edeni ngo ariko twe kujya ku giti kimenyesha ikibi ni cyiza. Nguko ngo yaratubwiye muri tukiryaho ngo no gufata uzapfa. Satani bari gutaye mu gutwi ariko ahita abwira Eva ngo gupfa ko ntimuzapfa. Gupfa ko ntimuzapfa yarababeshejwe atahubwo muzagira ubwenge namwe mbere nk'aya ahubwo. Ariko urumva ko Satani icyo yarataye mu gutwi ni uko Imana yababwiye ngo ntibazarye kuri icyo giti ku mbuto z'igiti kimenyekanisha ikibi n'icyiza. Satani rero kubera ko yari amaze kumenya ibanga kumenya icyo Imana yavuganye nabo kumenya icyo Imana yababujije kumenya ko icyo kintu bamaze bagikoze byababaye ikibazo noneho hagati yabo n'Imana. Satani ahita nyine amenya ukuntu abigenza kubera ko amenye amakuru uko ibintu bimeze. Satani mujye mumuhisha ibyanyu ntimukajye muvuga ibintu byose. Sibuza mwe gutanga ibyifuzo wenda abantu babasengere ariko mujye mugira ubwenge mu byo muvuga. Muri ibyo muvuga n'ibyo mutagomba kuvuga. Ubwo rero mu by'ukuri icyaha cyatangiye bitewe n'ukuntu Satani amenya amakuru. Satani akoze sondage, Satani yinje Eva, Satani amenya amakuru ukuntu ibintu bimeze, abona uko ashuka Eva. Eva nyine yarya kuri izo mbuto, hanyuma asagira na Adamu nyine, Adamu nawe aza kuryaho, bahinduka abanyabyaha gutyo, kamere y'icyaha ibajyamo gutyo, n'abakomokaho bose tuvuka dufite iyo kamere y'icyaha. Bityo rero iyo kamere y'icyaha ntabwo Imana ibasha kuyoza, ntabwo Imana ibasha kuyuhagira ngo ibe nziza, ntabwo Imana ibasha kugira kamere mbi y'icyaha itubamo ngo Imana igire nziza. Ahubwo icyo Imana yakoze ku buryo yohereza kamere yayo, ikamere y'Imana noneho ikaza, noneho ikaza muri wa muntu ufite ya kamere ya Adamu n'ubundi, ariko none iyo kamere y'Imana ije muri uwo muntu ziba zibaye ebyiri. Bityo kamere y'Imana rero ibije guhangana na kamere y'icyaha cyangwa se kamere ya Adamu iba iri mu muntu, ngo ziba zibaye ebyiri mu muntu umwe. Izo kamere ebyiri mu muntu umwe zihora zirwana. Noneho twebwe nk'abakristo icyo dusabwa ni ukubogamira kuri kamere y'Imana kugira ngo tuneshe kamere ya Satani, kamere y'icyaha, kamere ya Adamu. Kamere y'icyaha yashaka kuzamuka, noneho kamere y'Imana tukayishyigikira igakubita kamere y'icyaha igasubirayo. Ntabwo ipfa, turayibabaza ikasa nk'icuza intege ariko irongera ikisuganya. Mu yandi magambo, umukristo bari mu ntambara y'urudaca kuzageza impande ivuze cyangwa se umuntu apfuye, niho kamere ya kera ngo ibita ibigiye. Mu yandi magambo tubona na kamere zombi, ariko gukizwa ni iki? Gukizwa ni uko kamere y'Imana tuyiha imbaraga, tuyibogamiraho kugira ngo ihore itsinda kamere y'icyaha. Bityo rero ugiye mu byo uko umuntu yiyumva rero ko kuko igihe uri mu kurwanda gutyo ujya uvuga uti ariko se ubu ndakijijwe koko ko nshaka gukora icyiza ariko nkabona ikibi kiranaho kiraje. Nibyo Pawulo yavuze ati nshaka gukora icyiza ariko ikibi kikantaga imbere. Ati icyiza ashaka gukora mbona atari cyo nkoze, ahubwo mbona nkoze ikibi ntashaka. Aya magambo yari yavuze byerekana mbese ko intambara y'umwuka tuyibamo. Bityo rero ugiye mu byo kwiyumva uko wiyumva uko wiyumva wanashidikanya ukavuga ati ndakijijwe koko, icyo nakitwaje ejo n'uyu munsi cyagarutse kurwana nacyo nanone ndakijijwe. Ariko iyo ushingiye ku ijambo ry'Imana nibyo hano yavuze ati rero nayibandikiye kugira ngo mumenye ibyo nayibandikiye ngo mumenye yuko mukijijwe mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana, mumenye ko mufite ubugingo buhoraho. Mubimenye mushingiye ku ijambo ry'Imana, mudashingiye uko murimo kwiyumva ahubwo mushingiye ku ijambo ry'Imana icyo rivuga ku gakiza k'Imana.
Wewe turi mu ntambara nyine turwana n'ikibi. Turwana n'ikibi. Aho tugomba gutsinda igihe cyose dukoresheje kamera y'Imana iri muri twebwe tukayibogamiraho tukayishyigikira tukayigaburira niko navuga tukayiha ibyo kurya tukayiha ibyo kunywa ubwo ndashaka kuvuga mu yandi magambo tugomba kuba mu bihe byo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana niko guha niko gutiza umurindi niko kubogamira ku ruhande rwa kamera y'Imana tubikora dusenga dusoma ijambo ry'Imana ubwo niho tuvana imbaraga zo guhangana na kamera yindi ibitagiye ariko tugomba gutsinda igihe cyose iyo kamera y'icyo ugomba gutsindwa igihe cyose ubundi gukizwa n'icyo gihe cyo nyine gukizwa no gukora dutsinda iyo kamera y'icyo aya magambo nahawe uyu munsi naga magambo yerekana yuko dukwiriye kuba confident dukwiriye kuba abantu bifite icyizere dukwiriye kuba abantu bazi neza ko tuzajya mu ijuru tuzagerayo dukwiye kuba abantu tudahuzagurika dukwiye kuba abantu dufite confidence yo kuzajya mu ijuru ndajya uyu munsi nganiye n'umukristo wese wari ufite ntabwo yo gushidikanya mu by'ukuri agakiza k'Imana abakristo bamwe bagiye bagafata nk'ahari akabo hakaba n'amatora yumva ko ngo akizwa kurusha ayandi ndagira ngo mbabwire ko agakiza k'Imana mutagiye mu bintu byinshi byo kwiyemera no kwigira ibitangaza agakiza k'Imana karasobanutse amaraso ya Yesu yonyine niyo avanaho ibyaha kwizera Yesu byonyine nibyo biduhesha agakiza ntabwo idini iyi n'iyi ariyo umuntu abona mbwa agakiza ntabwo gurupe iyi n'iyi ariyo ifite agakiza ntabwo abantu bameze bakena batya ariyo bafite agakiza k'Imana agakiza k'Imana tukabona mu maraso ya Yesu gusa amaraso ya Yesu yonyine niyo aduha agakiza k'Imana ibindi inyigisho zindi rero zinyura hirya no hino hanyuma mutega ibitambaro mutya hanyuma abandi muhambara ibigeze hano hanyuma abandi mumere gutya na gutya hanyuma abandi mubatizwe gutya hanyuma ibyo byose ntabwo uvuze ko ari ikintu kibi ariko satani anyura muri ibyo byose kugira ngo arangaze abantu abajyane kure y'ibanga uyu munsi ndashaka kubamenera ibanga amaraso ya Yesu yonyine niyo aduha agakiza k'Imana amaraso ya Yesu yonyine niyo aduha agakiza k'Imana iyo Yesu umwemeye nk'umwami n'umukiza ukamwizera gutyo ubona agakiza k'Imana ubyarwa ubwa kabiri ugahinduka umwana w'Imana iyo umwana yavutse aba umwana wa se aba umwana uzwi aba abaye umuntu mbere y'uko avuka ntabwo aba yakabaye umuntu ariko yavutse aba abaye umuntu ufite uko yitwa kandi ufite agaciro k'umuntu iyo umuntu yizeye Yesu nk'umwami n'umukiza ubuhindutse umwana w'Imana ubuvutse ugenda mu gitabo cy'ubugingo ko uri umwana w'Imana wandikwamo kandi Imana yacu ntabwo isiba abana b'Imana banditswemo Imana yacu ntabwo isiba umuntu wanditswe mu gitabo cy'ubugingo Imana yacu ntabwo ari Imana ihanagura izina ry'umuntu wakijijwe mu gitabo cy'ubugingo ariko icyo nshaka gutangaza nanone ni iki nubwo tudakwiye kwitwaza yuko twanditswe mu gitabo cy'ubugingo ngo dukore ibyaha ngo twishakiye ngo twitware nk'abantu ngo twabatuwe tujye mu byaha ngo twaramaze kwandikwa oya mbese ibyo ntiyigisha aho ndashaka kugira ngo mumenye nk'uko Yohana yabyanditse mwebwe bizeye izina ry'umwana w'Imana Yohana atendaye bandikiye ngo mubimenye yuko mufite ubugingo buhoraho yuko mukijijwe mwe guhungabana mu kwizera kwanyu ariko mukomeze mwubahe Imana kuko muranditswe mu gitabo cy'ubugingo ariko mukomeze mwubahe Imana mukomeze mwubahe ijambo ry'Imana uko ryanditse mukomeze mugende mu bushake bw'Imana mwanditswe mu gitabo cy'ubugingo ariko ibanga nuko mwanditswe mu gitabo cy'ubugingo mukaba mufite agakiza k'Imana gutyo rero mumenye yuko mufite agakiza k'Imana kubwo kwizera Umwami Yesu we kumenya
kumenya ni intwari ikomeye ikomeye cyane nishatse kubabwira uyu munsi Yohana yarabyanditse hari ndi mbavuga ngo kubimenya ni kwiza rwose nduwa Yesu sishimikanya ushobora nta wamunyaga ngo kubimenya ni kwiza rwose nduwa Yesu sinshidikanya amena nyimizeye nta wamunyaga kubimenya rero ni byiza cyane kubimenya Yohana ati ndayibandikiye ibyo ndayibandikiye rwose ntago ndi kubibwira n'umunwa aho ndashaka ndabyanditse kugira ngo ibyo bintu bibe mu mitima yanyu ngiye kuzongera kuvamo kugira ngo mubimenye uyu munsi ijambo ry'Imana Imana yampaye ni ukugira ngo mwebwe abakijijwe mumenye yuko mukijijwe nyine mwebwe abamaze kwakira neza ubugingo bwanyu mumenye yuko mukijijwe mwebwe abagize gutya mukavuga ubwa kabiri kubwira ijambo ry'Imana kuko kwizera Umwami Yesu mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho uyu munsi mumenye ntabwo nshaka kumuzongera kujyamo mushidikanya niba mwaramaze gukizwa mukamwakiriye Yesu ubugingo bwanyu mwaramwemeye nk'umwami n'umukiza mumenye yuko mufite ubugingo uhoraho mumenye yuko mukijijwe mumenye ko muri abana b'Imana mumenye byinjiye mu bwenge bwanyu biri mu mitima yanyu mumenye yuko mufite ubugingo uhoraho mumenye ko muri abana b'Imana mumenye Yohana ati ndabyanditse ibyo ndabibandikiye ntabwo nkoresheje ubundi buryo bundi kuko nzi ko inyandiko ari ikintu gikomeye nkoresheje inyandiko ndanditse jya Yohana ndanditse n'ukuboko kwanjye kugira ngo rwose munabibika ahantu muri arashive mubibika ahantu ariko cyane cyane mu mitima yanyu mumenye yuko mukijijwe ndabibandikiye Yohana ndabyanditse Yohana ngo mumenye mwene data uyu munsi umenye nibageze umwami Yesu umwami n'umukiza umenye ko ufite ubugingo uhoraho mumenye kuko Satani yawe washe kubona kutazi kutamenye ni bibikibazo gikomeye cyane kuko mu rugendo urimo agenda ashyiramo ibintu byanakugusha mbese ukaba wahungabana mu gakiza kawe kubera yuko abona yuko utazi ugomba kumenya ijambo ry'Imana icyo rivuga ku byo wemeye ngo ibyo ndayibandikiye ngo mumenye yuko mwebwe bizeye izina ry'Umwana w'Imana mumenye ko mufite ubugingo uhoraho mumenye tugiye gusenga Imana urabizi umutima wawe ntabwo uzongera kujya ujya kubaza abantu wowe ngo nsengera ngo ubuse kuko ubona nkijijwe wowe iyo ndebye ubona nkijijwe ese koko abantu babona nkijijwe ese abantu bagiye bande babona nkijijwe ubu ngubu koko ese abantu bavuga ko iki ujya wumva ko abantu bavuga ko nkijijwe umuntu akenda abaza abantu ujya wumva abantu bavuga ko nkijijwe ujya wumva bavuga ngo iki ese babona ko nkijijwe bayibona gute mbese abantu bajya gusenga buri cyumweru ariko abantu bavuga gute bavuga ko nkijijwe ese ujya wumva bavuga ngo iki oya uko bakuvuga ntacyo bivuze nibyo wiyumvamo ntacyo bivuze ahubwo ijambo ry'Imana icyo rivuga ku gakiza kawe nicyo cyane ugomba kubika mu mutima wawe ukamenya neza udashidikanya niba warize umwami Yesu nk'umwami n'umukiza ukamenya ko ufite ubugingo buhoraho icyo kirahagije kugira ngo umenye ko ufite ubugingo buhoraho tugiye gusenga Imana umwami Yesu warakoze cyane gutanga amaraso yawe kugira ngo abaguhungiyeho bose bakwakiriza nk'umwami n'umukiza babone agakiza k'Imana wakoze umurimo wawe warawurangije kandi habonetse benshi amaze kuboneka benshi bakwemeye nk'umwami n'umukiza benshi barakwizeye twarakwizeye turakwizeye umwami Yesu ndasaba kugira ngo ufashe abantu bakwizeye kugira ngo bamenye ko bafite ubugingo buhoraho byabajya mu izina rya Yesu amen.